Agatinzi kazazana amenyo rwo reka duceceke turebe ariko twebwe urugamba twaruhisemo kandi tuzakomezamo kandi uyu munsi ndababwira ngo insinzi iri kuri side yacu turabizi ko hari bamwe mu basirikare izi ntambara batazirimo kubera bafatiwe ku nda bafatiwe ku biki byose ariko ibi byose nkaba mvuga ngo harimo n'ubugwari kuko dufite abasirikare bangana kuriya badashobora kubona igikwiye ngo bakore igikwiye bakaba bahisemo koreka abana ba rubanda ndetse n'igihugu kuko iziya n'ingengo z'imari ziba kuko ziba zihatikiraho kugira ngo zizamure igihugu akaba ari ibyo buri muntu tuvuga ngo abanyarwanda dufite ikibazo rwose two tugombye kwigaya kuko dufite inyama y'ubwoba tukagira inyama yo kwiceceka ukigira ibindeba ariko iyo ibyago bije twese bitugiraho ingaruka niyo mpamvu mvuga ngo izi ntambara za Kagame na FP na RDF yiwe naho wibesha ngo uri hehe uzi ko ni fakture y'umunyarwanda buri munyarwanda wese azishyura bango pamba uko simba tushe Armée la FRDC pour pouvoir chasser l'ennemi loin de nous. Yeah! Nash Apollo yo, Tata Polo yo, Polo yo, Tika Kongo Kinya, Sanguinero yo, Tiko Boni Sabato, Tata Polo yo, Moni Mendo Samwe, Missi Naote, Tarope Naya Fufi, Mangere Naote, Osine Lango. Naba partenaire, Bobo raffiné, Tata Polo yo, Omoni Ngango Suki, Makilaba Congolais, et Gange Payan Zambé, Tofongoli Miso, Tokomi Eveye, Tokoti Kayote, Okobana Bozova. Oh Tata Polo, c'est toi le responsable du génocide dans la partie est de mon pays, la RD Congo. Tu es sans cœur, mais ce que tu dois savoir, la RDC regorge 105 millions d'habitants qui sont unis. Donc elle ne sera pas. Et parce qu'en ce moment, par exemple, où nous parlons de ce sujet très, très important, hyper important, la conservation de notre biodiversité, de nos forêts, ben, il se passe actuellement dans le parc de Virunga, une des réserves naturelles les plus importantes au monde, en forêt, en biodiversité,
un activisme armé qui met à mal cet écosystème, qui le détruit. Et cela n'a pas été décidé à Washington, à Paris, à Bruxelles ou à Londres. Ça a été décidé en Afrique, et plus précisément à Kigali. C'est l'œuvre d'un frère africain. C'est pour vous dire que nous devons bannir l'hypocrisie qui est entre nous. Nous devons bannir des fléaux tels que le tribalisme, la haine de l'autre. Et c'est là, je crois, que nous pourrions parler d'abattre nos barrières, d'effacer les tarifs douaniers, etc. Tout simplement parce que, malgré nos engagements, rappelez-vous, à l'Union africaine, l'horizon 2020 était l'objectif pour faire taire les armes en Afrique. C'est devenu une chimère. Et nous ne nous en offusquons pas. Nous ne condamnons pas. Et tant que ce sera comme ça, il faudra oublier toutes les bonnes initiatives telles que celles préconisées par le président Ruto. Nous devons avoir le courage de nous regarder entre Africains les yeux dans les yeux. Et nous dire que on ne peut pas s'appeler frère et se poignarder dans le dos en même temps. Nous devons arrêter de rejeter nos responsabilités sur les étrangers non africains. La colonisation, ça fait une soixantaine d'années qu'elle allait terminer en Afrique. Ceux qui nous avaient colonisés, divisés, aujourd'hui, ils ont compris le sens de la paix. J'en veux pour preuve la France et l'Allemagne, pour ne citer que ces deux pays, qui étaient les meilleurs ennemis dans le passé et qui sont les meilleurs amis aujourd'hui, le moteur de l'Union européenne. Tant que nous ne réfléchirons pas comme ça, eh bien ces gens-là, ces amis, ces partenaires à qui nous rejetons toujours la faute, ils continueront à nous prendre pour des irresponsables, ils ne nous respecteront jamais. J'ai suivi tout à l'heure avec attention l'adresse du président Macron, toute sa bonne volonté à vouloir venir dans des partenariats, mais j'ai tout de suite compris par son attitude que c'était du politiquement correct. Il n'en croyait pas un mot. Non pas parce que lui est menteur, non, loin de là. Parce que nous ne sommes pas sérieux, et eux le savent. Le jour où nous mettrons fin à ce à quoi nous assistons aujourd'hui, à l'est de la République démocratique du Congo par exemple, des voisins qui viennent semer la pagaille, la mort, la désolation, uniquement dans le but de s'enrichir, de piller les ressources. Le jour où nous mettrons fin à ce genre de comportement, alors oui, là nous aurons compris. Parce que je suis désolé, en tant que président de la République démocratique du Congo et face à ce genre de choses, je ne suis pas tenté de construire des ponts, mais plutôt des murs pour sécuriser ma population. Et donc, pour clore mon propos et aussi le petit écart que j'avais fait de mon discours,
je formule le vœu que les assises de Brazzaville lancent un nouveau départ pour la gestion durable de nos forêts, l'amélioration des conditions socio-économiques de nos populations et une meilleure protection de la planète. Je vous remercie. Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki 29 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2023 tukaba twinjiye mu studio za radio umwe dufite ingingo zigera kuri ebyiri turareba ku nama yahuje abaperezida muri Congo Brazzaville aho umuntu bita Faci yifatiye ku gahanga umuntu bita Paul Kagame na RDF iwe abari mu nama bose bakumva bavuze mu Rwanda na Kagame bakakoma mu mashyi kugeza naho rwose umuntu bita Faci yashukiye umuntu bita Ruto ati Bwana Ruto tureke ibintu bya hipokrizi tuvugisha ukuri ikibazo ni twebwe abanyafurika ntabwo ikibazo ari abanyaburayi kuko intambara ya Kagame intambara dufite muri Kivu ntabwo zateguriwe i New York cyangwa ngo zitegurirwe i Bruxelles cyangwa i Paris zateguriwe i Kigali mu Rwanda urumva ko abategetsi barimo aho bose ba president n'abandi banyacyubahiro bose bari bumvise ko bavuze Paul Kagame bahise bakoma mu mashyi ubona ko rwose basa n'abashimishijwe no kumva Faci avuze ku kintu cya Paul Kagame mu Rwanda mu mazina ntabyo guca ku ruhande kugeza naho rwose umuntu bita Faci yaravuze akurikiye Ruto yari yazanye bya bintu nk'ibyaba makuru Faci amubwira ati mon frère ibintu bya hipokrizi ibintu by'uburyarya bigomba guhagarara tukavuga imbwa mu mazina yazo ikibazo dufite ni twebwe abanyafurika dufitemo ingambanyi noneho abo ba imperialiste baprofita bamwe muri twe biyemeza kurya akaribwa n'akataribwa igihugu cy'u Rwanda kikomeje intambara kwica abaturage gutera Congo kugisahura kugira ngo bagumye kwibizaho imitungo ati nimuzabeshyira abazungu rero kuko ibi byose biba muri Congo byateguriwe i Kigali mu Rwanda na Paul Kagame ibi ni ibintu bikomeye cyane hari n'ahantu ubundi kera Paul Kagame yabaga ahagaze afite amakonfidensi menshi cyane yabyimbye mu ikote ariko ukabona ko asigaye ahahunga ariko yakoze utahagiye kuko yari amashyi bahaye Faci yaza kuba ahari yari kurwara umutima wabonye ko umuntu bita Vincent Biruta yari aherereye yacuritse umutwe tekereza kubona sarimo abantu ibihumbi bingahe bose bavugije bakomye amashyi kubera ijambo rikomeye cyane Faci yaravuze aho yaravuze imbwa mu mazina yayo avuga mu mazina yazo aho avuga ati ibibazo bya Afurika biterwa na bamwe mu banyafurika ati wowe Ruto hagarika ibintu bya hipokrizi ikibazo cya Paul Kagame murakizi muri Kivu n'icyo gica kubanja mugira mute ariko twebwe kugeza ubwo Faci ageze kwa kavuga ati aho kubaka ibiraro ngiye kuzuba ku rukuta rutandukanya n'uriya muturanyi tekereza aho bigeze akaba ari ikintu tubuze kureba icyo bishatse kuvuga bigaragara ko umuntu bita Paul Kagame mu by'ukuri abantu bose bamaze kumuca amazi ndetse n'ibihugu byo muri West byarabyirwa bivuga ngo wabe umubatiza babonye ko abantu ba mbere batangiye gusobanukirwa ko bya byose byari ikinyoma kubera yuko mu by'ukuri Kagame yashatse kwigira nk'abakoloni cyangwa abayimperialiste muri Afurika ariko ibi byose bikaba mwibuka aba Ethiopia nibo babwiye Kagame bati intambara yacu y'abatijya binjiyemo ushatse wayivamo kuko bizagukoraho ati ubundi Kagame wowe wigira intare kandi uri injangwe urumva ababona abanyethiopia babivugaga icyo gihe ya ntambara y'abayethiopia Kagame yari irimo mu bategereje izi ntambaro zazanye muri Congo nazo akaba ari byo ubona ko ahantu hose Faci ageze agenda ashyira ku karubanda mu bita Paul Kagame ku buryo atazongera kubona naho asaba amazi nimo murayibona izi nama zose yarazikwepye ubundi yakundaga kuba yicaye nka hariya ariko ubona ko arimo aragorobereza
bihugu by'Abarabu muri za Qatar na za Arabia Saudite akizo byo byose tuzi ko ibihugu bikora n'Abanyamerika kwereka ko ari uguhungira ubwayi mu kigunda ibi byose rero bikaba ari byo tujya tuvuga ngo abanyagitugu buriya hari calculation batajya bakora barazamuka mu gihe bamwe bazamuka bakipasa muremure ku byo bashaka gukora ariko igihe cyo kumanuka ugasanga nta buhungiro kubera yuko baba batarabaye ba nyamutagira kazaza ejo birabaje cyane ibyo bifashe avuga ati birabaje cyane kubona kakanya kakama duteza ibibazo na RDF yiwe twakagombye kuba turimo dushaka uburyo ibihugu bihahirana ibifite bigahereza ibindi ibifite bigasaidi ibindi kandi koko urebye uburyo Kongo ari banya mu Rwanda hari niyo mpamvu sepejeri yari yaraje sepejeri ko hari kugira ngo igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi kijye giprofitira ku butunzi bwa Kongo abaturage barambukaga bakajya gutura muri Kongo nta kibazo biriya bice bya za Masisi wumva ukazamuka agira iyo hirya rwose hafi za Ituri abanyarwanda batuye kuva kera cyane kuko iyo ugeze nka za Ishasha hirya za Ishasha aho bita za bya bice byo hirya uhasanga abanyarwanda bahasuhukiye muri za nzara za Gahiba benshi bagiye bava za Gitarama na Butare barahari benshi cyane ukwereka ko mu by'ukuri aho bitaga byo muri abanyamatanda abantu babazi ariko abanyarwanda bahimukiraga cyane nta kibazo rwose kuko no muri gahunda abavigi bari barakoze ku buryo abanyarwanda bako babona ko aragahu gatoya bazagukira bazajya bajya gutura muri muri ko akiri byose bisaba kuba abantu babanye neza turi buze kugaruka rero turebe n'intambara uko byifashe ikibumba uyu munsi wa none ukaba mu by'ukuri twavuga ngo RDF slash M23 bahuye n'uruva gusenya kuko uyu munsi bagize perte bakubititse cyane ku buryo ejo kwa gatanu bashatse kongera kugerageza ku gatandatu bahinjira abandi bo mu RDF hahinjiye abagera kuri mu gatatu mirongo ingahe bari baje kuramforsa hariya kibumba ku gasozi ka Karake ndetse na Mutaho aho ngaho ni ahantu mu by'ukuri hari amapozisiyo ya RDF ntabwo ari amapozisiyo ya M23 hari M23 iri hariya kibumba ni RDF bakaba rero bakubiswe n'utwo dusozi bakatubavanaho akanya tuvugana na kibumba ikaba mu by'ukuri twavuga ko irimo gukontrolwa uko byari byaraye nuko byaramutse na Wazalendo na FARDC bakaba bahirukanye RDF slash 23 nyuma yo gukubitwa cyane kuko habaye bombardement zikomeye cyane ibi ngibi byose akaba ngo tugaruka tukavuga tuti abana b'abanyarwanda mu buragwa hariya nta mwana wa kabari uzasangamo nta mwana wa generali muganga Baraka Muganga nta mwana wa bariya bajenerali cyangwa wa depite runaka cyangwa wa minisitiri runaka amakuru tugumya tunabona nuko muribuka ko mu myaka itanu ishize muri za kadete zasohotse zose bari abana b'intoranyi gusa abana mu bisubizo amakuru turimo kubona nuko haba hakagombye kuba hayoboye bariya basuriyeto n'abariyetona usanga boherezayo ba serija abandi bagasigara inyuma hatagera ibiturika bikwereka ko acyo cya kibazo cyo kurekirita igisirikare kijya kwangaje abaofisiye ukajya mu gice runaka ugatoranya intoranyi gusa z'abantu ba elite intambara iteye batangira gukuporoteja abo bantu kugira ngo batagwa ku rugamba ibitwa abantu bangana mu masike batangiye kubitubwira bati hari naho kompanyi ziyobowe n'abaserija mu gihe abakagombye kuba baziyoboye bo babashyira inyuma ahatagera ibiturika byinshi cyane babarinda inguma ibyo byose byatangiye kugaragara niba abana b'abasirikare batangiye kwibona ko abo bana mu bisubizo kandi koko mwayibonye ko imyaka itanu ishize promosiyo zasohotse zo hafi ya zose ubu ni abasuriyeto n'abariyeto n'abakapiteni hafi ya bose bavaga hariya za Nyarutarama ba bantu bakomeye cyane intamba yo ziteye rero bashaka kubarinda urwo rugamba cyane ariyo mpamvu ubona barimo kuresponsabiliza abantu bari munsi y'abaofisiye ahantu hagombye kuba hayoboye abaofisiye ugasanga bashyizemo abaserija ba premier serija major ibi ngibi ni na ibintu ku rugamba abana batangiye kubona ati barimo baratwohereza ariko abana babo mu bisubizo bakabasiga inyuma aho batari buze kugerwaho n'ibiturika imirongo kuba ko imirongo y'imbere y'urugamba
haba no mu bisubizo barimo iryo rya kosa njya mvuga ngo iryo kujya gutanga avantage cyangwa gutanga amahirwe ukagenda ukayihera abantu bamwe gusa bive baba mu bipangwa aho usanga ku muhanda runaka Nyarutarama cyangwa Gicaciro cyangwa Kagugu ugasanga abana bose naba riyeto na kapiteni major riyeto na kapiteni major ariko urugamba rwaza bagatinya kubohereza kuko na abana bafite amazina mwibuke iryo ni ikosa rwa DF yakoze no kumbwira ngo ibi byose birimo biba bizagira ingaruka iyo urugamba ruteye bigira ingaruka zikomeye cyane kubera ko azatangira kubonamo ibintu byo guhironda kana kamamo ukagira abo ushyira ku mirongo y'imbere y'urugamba ukagira n'abandi ushyira inyuma kugira ngo batazaguhura n'ibyo bituri ibyo byose kandi bigira ingaruka zikomeye nyine byo ingaruka zo gufata abana bo mu bategetsi gusa kabo mushyira mu gisirikare mu bafisiye urugamba rwatera mugatangira kugira ikibazo cy'uko bagiye kwashirira ariko ibi byo tukibaza ngo ubundi twageze hano dute sinamba zitaratangira twabivuze hano kuri radio umwe turazitegura tugenda tuzibabwira dukeka ko wenda ntibazumva bisohoka bazahagarika ibyo bishushanyo ariko mu by'ukuri murabona ko umugabo ahisemo ngo kubikomezamo ngo Kongo n'umurambo ngo azambuka azazirwanirayo ngo bakabarebe bose ngo bazazirwanirayo ngo bamubaraka bose ngo azazirwanirayo ariko kabona ko noneho umuntu bita Faci na Fades na Bazarendo barimo kubafatira demitere aho intambara bigaragara ko Faci arimo kuyimetriza kuko Kibumba na ririya shyamba ry'ibirunga bakarimetriza Kagame ntazongera gushobora gucengera bara barimo imbere bose bagiye za kicanga za Masisi za Rucuro bazahura n'ibibazo Bazarendo bazabatoragura cyangwa bitange cyangwa se Kagame atangiye kurasa kuva ku mupaka ubwo ya ntambara karundu ritangire ariko abazi bya skoye kareba uburyo iriya misozi ya Kibumba hariya bayirashe ugatekereza yaza kuba ari nk'ikigali babitera icyo byaba bivuga abanyarwanda baracecetse buri munsi nzabisubiramo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza nyira ko ataranye nzabajyana nabo gusa aba babyeyi bose bari barishimiye ko abana babo ngo babaye abasuriye tono ntabwo kwari ukubakunda reka umugabo arashaka bazamupfira ku kiguzi icyo ari cyo cyose kugira ngo agire urubaya ariyo mpamvu nkunda kuvuga ngo urebye nk'uyu munsi wo kuwa gatandatu iriya misozi y'Ikibumba yari abana b'abanyarwanda benshi bamwe ni bazogiye abana babona kuba ruje muri kumwe n'irimo kugerageza gushingura mu cyubahiro ibicece by'abantu kubera ariya mabombardement abo bose bagenda bagwa bapfira mu Yehova rwani nta adifu ntigishobora no gutwara imirambo yuko ni mu gihe Fadese imwe akoresha intambara imbunda zikomeye cyane ziri sophistic kandi ziri presi zifite target nyamara bigaragara cyane ku buryo ushobora kumbwira ko umunsi umwe haradifu itakaza ibirindiro bitatu iyo tuvuze ibirindiro baba barafashe agasozi bagacukuramo ya myobo ya maconnection ya maki byose aba ari nk'ikigo cya gisirikare kirimo bakakibavanamo mu masaha abiri atatu gusa ugasanga Bazarendo winjiyemo gutoragura ibikoresho imbunda abana batayemo aho nyabushize square yanyura hejuru abana abataba y'abasazi bakavanamo imyenda bakajugunya ngaho bakirukanka nibo bagenda aho n'Abazarendo batoragura kubera iki imbaraga zitandukanye urebye imbaraga fade simwe kuko kandi ntazirakoresha hari imbunda zitari zakora hari imbunda zitari zakora hari imbunda ziri kuri goma hari zishobora kurasa Kigali direct batazimuvinda barabizi neza ko ya madrone special yakomeye cyane ya CN CH4 barabizi ko kongo yibitseho icyenda ziriya zitwara za misiri zitwara amabombe zitwara na kano ziranarasa baratekereza zimanutse Kigali resistance bazagira niyi ababwiye ngo Kagame afite gahunda yo kuzicisha abatutsi bo muri Kongo n'abana b'abanyarwanda bajya kurwana ziriya ntambara ngo jenoside abantu baba bifitiye amafaramu abantu baba bakomeye kuva kera abo batutsi avuga bo muri Kongo wabuje uburenganzira ninde
kugamo mbuto secrétaire particulièrement mbuto yari bisengima yari umututu ba minko nibo bari bafite itumanaho minko uyu nguyu n'uyu munsi wa none Kinshasa barahari baruzuye abajenerali bari bafite byose ariko ikibazo ya jenoside bavuga ni Corta irimo hariya muri rubaya ni uyu ba makuru bamubwira bati zana ya narrative yawe urebe ko twagumye guteza akavuyo iyi ntambara mubona muri Congo Kagame arimo arwana no kugira ngo amatora ataba ntabwo bashaka Congo ifite instable bashaka Congo bazashobora buri munsi guhora bateza ibibazo kugira ngo bahore bicupura abona abampatsi y'ubu ariko ubona ko Congo yafashe icyemezo gikomeye cyane kandi izi ntambara nkuko nababwiye ngo ça fait que commencer Kagame iki cyumweru cyamubereye umukara ariko umunsi wo ku gatandatu ni amateka mu RDF ndimo naribaza abastaff muri MINADEF muri etat major icyo barimo bakora ibyo byose narabibabwiye kubera kwa gufobagana kwabo ngo ni ibitangaza abana ba rubanda bakamwambika amapeti yo muri texirwa bagashushanyaho ngo kapiteni lieutenant major koloneli wagira ku rugamba agashushanya ugasanga bazarendo batagize no mu ishuri baragasoma kandi koko ni mu gihe barafira iki abantu ariko ikibabaje none tureke na Kagame abanyarwanda twe bari abana barimo guhariya bafite ba nyina bafite bashiki bafite bose baracecetse muri diaspora bo ngo rwose muri Canada ngo barimo baratanga diaspora ngo barimo baratanga amakarita ngo ku madorari 50 ngo utazajya agira iyo karita ngo akajya mu Rwanda ngo ntabwo uzajya muha serivisi Allo, wake up, smell coffee. Chukuchi mochi la jamu hambara. Na hamge mwana wafata nya chaha. Mie mwche chetze. Nika, wana mwri diaspora wana nabuni ichibazo. Wala chetze wala ho, wala tura mi. Uga wawose mwai wana ambirishu mwa za ajira rubai. Ya kibibu yose kama mfuga ngo, ni ichibazo jikume cha, ni yomwa yomfuga ngo, nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza n'abo bose bayishyigikiye n'abo bose bagumya kwiruka inyuma kandi ibi ntabwo biri kera kuko igisubizo turimo turakibona njya nibaza abantu bicaye bakavuga ngo ariko ngo François ngo uvuga nabi u Rwanda ngo ubu ari njyewe uruvugira kugira ngo abantu ikibi kitaza tukireba namwe mubifobagane mwicaye aho ngaho mu Burayi Amerika Canada mucecetse igihugu kigiye kuba umwanda mu kireba mu mabona byose ko zimo zikora mubona bombardu mabana zimo zita n'abana ba rubanda hari ukagame babonamo hari bakabarebe hari umubaraka babonamo se hamwe n'umudepite se babonamo cyangwa umusenateri hari ubuntu bwamo se nta numwe n'abana ba bene ingofero abana ba rubanda kuyamwe mushe kugumya kubaka amahoteli no kugura imodoka nziza zihenze no kubaka imidugudu myiza yanyu ako ba bandi bakomerekeye ku rugamba bajye Masaka bareba bakomerekeye ku rugamba kabare batunze nk'ibya mirenge akabana bacitse amaguru bari Masaka babayeho bate banyarwanda nabwiye mu kimwe gipimo abanyarwanda babonye ariko muvuga mutavuga ibintu bigomba guhinduka Kagame uriya twamusabye imishyikirano kuva kera njya nkunda kubisubiramo ngo azayemera azashaka imishyikirano atakiyibona yako uyu munsi arimo kwicuza impamvu iki cyumweru yashatse gutera goma yahaye uburyo Congo bwo kubypassinga CCRF ariko perte nateka bamukozemo muri DF abatuma barazizi nuko bimeze ku Kigali baracecetse barimo barogeza ngo emu 23 ngo yagize gutya ngo yafasha ngo na scoring ngo ntitera ngo targeting ikubita ngo mubishanga ale wake up mira taba ntabwo mwabonye ziriya ndake zose ziriya defense zose zavanywemo bazindoma bazinjiramo wasangamo abana b'abanyarwanda baryamye abo bapfuye intambwe kuwa gatandatu yejo kuwa gatandatu hashize iriya misozi ya Kibumba amakuru ngumye kubona yaguyemo abana barenga bari hagati ya 300 na 400 baguye muri iriya misozi ya bombardement zabaye
nubwo ko ababyeyi batazi ko abana barimo kuguhari of course barabizi ariko ibi byose twari tugiye kubereka ikintu kuko kiriya gishushanyo niba kimenteyininga biriya bihumbi byose byinjiyemo ndani muri za masisi basishwa n'inzara bazabura umusada bazitanga cyangwa bazamanuka bagera umwanga babadezarume ariko bizaba biteye n'ikimwaro kubona bazemera ko bagera umwangabo nyuma y'uko bashiri ibyo bana bamaze kugwa hariya narayivuze ngo buriya abanyamasisi ni ibimasa abana barahashiri nawe wumva bashaka kuzataha babuje gutaha bazataha ari inshike ariko ibyo byose Kagame we icyo ashaka ni amabuye ku kiguzi icyo ari cyo cyose banyarwanda banyarwandakazi yumva mbivuga nkomeje mvuga ngo ibi byose izi ntabaza zose tuba tugutanga nkeka ko nyuma y'ibi byose abantu bose bari mu myanya ifata ibyemezo mu nzego zose hari icyo tuzababaza hari icyo abanyarwanda bazababaza hari icyo amateka azababaza igihugu gifite abajenerali 50 gifite abakoroneli ntazi umubare abamajoro ntazi umubare abakapiteni ntazi umubare ariko bajyanywe mu ntambara z'uburofa z'umuntu ushaka kwigwiza imitungo yaza kubavuga ngo niby'abanyarwanda yaza tubwira ngo yubatse arena no tubwira ngo wubatse convention center ngo ni igitangaza no tubwira uti nubatse ibitaro bikubye 5 bya Faisal tuba tuvuga tuti n'abana b'abanyarwanda baguye muri ziriya ntambara nta kibazo rero n'ibi byose biri mu madeni ibyo byose biri mu madeni u Rwanda rwabaye ipoteke abana b'abanyarwanda barangije ku ipoteka babatanzeho ingwate ibyo byose mubona muri Kigali amafaranga yaramu barayatwaye kera ibintu biri mu madeni murabizi ko iriya convention center irimo miliyoni 400 z'idolari murabizi ko ziriya za Marriott zose biri mu madeni murabizi ko ziriya ndege za Rwanda byose ni mu madeni bigomba kuzishyurwa n'abanyarwanda byishyurwa n'abanyarwanda imibereho mibi umuntu ni ukubera ibi bideni bafashe izo ntambara zose bagiye muri Congo kwiba amafaranga bayibitseho bonyine Kagame ngo afite miliyoni 600 ubu ngubu kaba ari bizo ntabwo tuzizi abana ba Rwanda baguye murabaza imisozi ya Congo ziriya ndake zuzuyemo abana b'abanyarwanda Kigali baracecetse urimo murafana ntabwo ushobora gufana nta muntu ufite intimba ufana kugira mu gitandukaniro ya mutanu kavuga uti mwene rutagambwa noneho kaka amasaka azaza uca akazivukamo kandi koko ntabwo bizaba bibaye bwa mbere twongere tubivuge natanze umuganda wanjye nakoze byose kandi ntabwo nzacika intege nzakomeza kubivuga kuko ndavuga buri munsi ngo aya ni amateka turimo twubaka turimo twundika ni amateka turimo twandika buri ka yandi ya Kagame ngo yandikishe amaraso abana barimo kugwa hariya amagana ibyo byose bizasobanuka kandi yamabwira ngo ibyo twifuza gukora Kagame azabidukorera nta wari uzi ko azarota n'iki cyumweru ngo agiye gufata goma atera Fardes usanga Fardes iradadi aragerageza kuba gatatu usanga iradadi kwa gatanu usanga iradadi ku gatanu njohereza abandi Fardes basanze mu madefensi yabo ibintu byabaye reka abanyarwanda sinzi inyama bariye niho abanyarwanda twa barabaye benshi ku buryo harimo na gahunda yapunguza abanyarwanda sinzi baracecetse barimo kuguhari bafite ababyeyi bafite abavandimwe bafite ibiki bose baracecetse bari aho ngaho murarebera nta kindi gihugu byaba muretse mu Rwanda fata abana ba rubanda ugatwara hariya ngo bajye gucukura koruta kugira ngo Kagame abone yatwara muri Qatar cyangwa bishyura amadeni yari aka ibi byose bizagira ingaruka abanyarwanda nababwiye ngo umuntu bita Faci yaricaye yakina diplomasiye neza ubu yamaze gusubira amayira umuntu bita Kagame ahantu hose ntaho yasaba amazi ariko iri jambo yavugiye muri Congo Brazzaville imbere y'abaperezida benshi cyane rizandika mu mateka kuko reka ko Kagame kwa muganga uzamucunge iyo bagiye bavuga buriya ngo inkozi z'ibibi ntabwo zijya zibaho birimo kubera
ategura ibintu hanyuma agahita afata urugendo akagenda ubu ari hanze ariyo za katari ngo n'indi nama ngo iyo za biasa udutse ngo n'indi nama zaba mu kwa 11 azaba yibera iyo ngiyo kugurubiza yo ibiba bibe abana ba rubanda bapfe bapfe ariko iyo baza kugira intsinzi yari kuba ari i Kigali uribuka abwira abadepite ngo abana banyu barimo baravuga umuti niyavi yari yizeye bazi ko jenerali yava azamuhesha goma batarwanya urabona ko byari amazi nk'ibisusa buri munsi yinjegitamo abana umwaka n'amezi angahe yarashize buri munsi boherezamo amagana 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 impamvu boherezamo ni uko aba bagiye bagize gute bapfuye bakomeretse urugamba rwabananiye ariko iyo tubisubiremo umuzigo faci yibitseho Kagame arawuzi kujya agumya kwicisha abana ba rubanda niba atari gahunda za guverinoma atari gahunda za Kagame zo kuzasigamo ahesheje abana b'abanyarwanda akakanya muntu bita faci bamurikuje nuko bakirimo banyamerika irimo kumubwira bati itonde gutya na gutya gutya na gutya ariko ubushobozi kongo ifite karaga kiriya gihugu cyacu bakigira umuyonga bakigira umuyonga mwabonye ziriya sikoro y'ibintu zikora muri iriya misozi baratera bombe isi yose igatikita ako muribaje nabigeze muri Kigali abantu bajya babitekereza ariko abanyarwanda baracecetse barimo barafana ariko mbabwire ngo bose ni bifo bagana kandi aba bose hari icyo bazabazwa mugiye kwicisha abanyarwanda mugiye gusenyesha igihugu mwacyambise isura reba mu minsi yashize wanyuraga ahantu uri fiyeri wavuga uti ndi umunyarwanda abantu bose bakumva bifuza kuba abanyarwanda ndakomeje ko mu minsi iza bazajya bakubaza kuri umunyarwanda kuva kuri umurundi cyangwa umukongomani abantu benshi bazatangira kugira ipfunwe ryo kwitwa abanyarwanda kubera jenoside barimo kubashinja muri Congo ya 1,000,000 kubera ubwicanyi bwa Kagame izi ntambara za Kagame najyaga mbabwira rero nababwira wiringira inkumi mu nzu bwa kiga gutamaza Kagame yari yizeye intsinzi ku buryo urimo gutsinda abona abafana ariko byaranze baciye amubwira ati monfere tuza gutera Congo ntabwo bigishoboka nuwitera uzaba wiyahuye ngo njyewe ngo nzagenda Congo n'umurambo ntawe uzampagarika nzazirwanira hari oke turimo turabireba kandi fadese nta ntambara iratangira icyo naje kubona ni uko muri strategi za fadese ubu bafashe gahunda zo gucungana n'imipaka bajya babona akarafitoma yinjiye sikoyi zikaza na atake zigakubita bakisubira mu birindiro byabo ubundi ikintu bita M23 nyirizina fadese yayirekeye wazarendo iyo uza kujya muri M23 ntabwo ari RDF wazarendo nibo bari muri icyo kiraka akubona ko strategi ziriho ni ugukupa ravitayoma yose iva i Rwanda biriya bice bya Kibumba n'ibirunga nibyo bakoreshaga ubona ko ari gahunda kugira ngo bakupe abanyarwanda binjiye bakubita binjiye bakubita kiboko ariko abana bahapfuye bashiriye kapitene abariyeto abana bahashiriye izi ntambara zo kuwa gatandatu Kigali baracecetse kwera Kigali kandi ngo bari biteguye intsinzi kuva ku wa mbere bari biteguye intsinzi barasukuma bwa mbere barakubitwa barasukuma bwa kabiri barakubitwa ku wa gatandatu bakubitwa nk'utwana duto abinjiye bose ariko Kigali bacecetse ariko bizaturika agahinda n'agahinda bakomezemo twebwe twa izi ntambwe ngo izi ntambara tuzazitsinda wiringiye ibiturika azabona ko diplomasi ariyo ntambara ikomeye cyane azabona ko ikintu bita guerre mediatique ariyo ntambara ikomeye cyane mukumye mwibere mw'ibyo murimo ariko ndabizi neza ko nyuma y'ibi byose azaba urubanza ngira ngo bivuga ngo abizeye Kagame na FPR basigajwe inyuma n'amateka baragwingiye kubera ko Kagame na FPR bazagenda babishaka batabishaka ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho muracecetse uyu munsi ariko sikuwe nizibasura i Kigali muzavuga abadepite sikuwe nizibasura i Kigali basenateri muzavuga sikuwe nizibasura i Kigali bamwe mu bajenerali yako bazavuga ngo agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru reka duceceke turebe ariko twebwe urugamba twaruhisemo kandi tuzakomezamo kandi uyu munsi ndababwira ngo insinzi
iri kuri side yacu turabizi ko hari bamwe mu basirikare izi ntambara tazirimo kubera bafatiwe ku nda bafatiwe ku biki byose ariko ibi byose ntibamvuga ngo harimo n'ubugwari kuko dufite abasirikare bangana kuriya badashobora kubona igikwiye ngo bakore igikwiye bakaba bahisemo koreka abana ba rubanda ndetse n'igihugu kuko iziya n'ingengo z'imari ziba kuko ziba zihatikiriyeho kugira ngo zizamure igihugu akaba ari ibyo buri muntu tuvuga ngo abanyarwanda dufite ikibazo rwose twakagombye kwigaya kuko dufite inyama y'ubwoba tukagira inyama yo kwiceceka ukigira ntibindeba ariko iyo ibyago bije twese bitugiraho ingaruka niyo mpamvu uvuga ngo izi ntambara za Kagame na FPR na RDF yiwe naho wibeshya ngo uri hehe uzi ko ni fagitire buri munyarwanda wese azishyura kandi ibi ndabivuga hari igihe kizagera ndiho cyangwa ntakiriho abazavuga bati François mutuye mu ngo ibi byose yarivuze kandi yavugaga ukuri murakoze rero nk'uko bisanzwe na kimwe nanjye François mutuye mu ngo ku buyobozi bwa radiyo ubumwe nk'uko tuba tubibabwira mujye mwibuka gukora like share kandi mukibagirwe gukora subscribe subscribe ikindi kandi mukibagirwe no gufasha radiyo ubumwe kuko ni mwebwe muyigize nitwe twigize twese twitanga kugira ngo ibikorwa nk'ibi ubuvugizi bubeho kuko iyi ni radiyo ya revolisiyo kandi mu by'ukuri turabizi neza ko dukora akazi kandi gakomeye murakoze.